Ndabihaze rwose. Ngaho igihe wahereye amajoro yawe buri munsi ngaho mu buri, nta kintu kibasha gukora. Ariko si wa mugore ugiye. Reba ngaho, reba message za barire zaba koko z'abandakira. Ariko se mama Roma, mama Roma, hari uko ntakugeze koko? Hari uko ubu se ugiye he koko? Ugiye he koko? Ibi ni ibiki? Ariko se koko abagabo baragowe, abagore rero sinzi. Ubu se aba bantu ashinja ko ngo ba Fifi, ngo ba Mimi, ngo bande bose, aba bose turakorana ku kazi pe. Njye narumiwe. Ibitekerezo by'abagore rero nta kindi atari ukwambara, ni ugufuha, nta kindi gitekerezo kizima bashobora kugira. Ewe, ubu se koko Romba wanjye ndamushobora, ariko kuva arya nta kibazo, ntagende. Papa Ro, bigenze gute ko mbona hano byashyushye? Byagenze gute? Ava byihorere wa Ko mbona mukobwa. mama Romba agenda yiruka yitotomba? Mama Romba rero ngo urugo ararurambiwe, ngo ntashaka ngo kubana n'umugabo wenda. Dore abantu ari kunshinja ngo mpamagara nawe ndebera. Aba Ariko nanjye bose ndabona barimo. Oya, ni abakobwa, ariko bose turakorana ku kazi. None se reba None kampani yacu ibamo kutagenda abagore barenga kumubwira ze, 20. Muhamagara ze nyine mugarure. Njye reka nkubwire wa mukobwa we, njye nta n'ibyo kumwinginga. Ubu tuvugana ngiye guhita nzana undi Oya, mukobwa. ariko ibyo ntabwo ari byo, ugomba Romba kumwereka amaze akabyumva. gukura, sibyo? Romba amaze gukura. Ibyo kumbwira ngo ndirirwa ndwana n'uriya mugore, nagende. Reka numumarana iminsi 2 uzaba umbwira. Ibiki se? Wahamagaye umugore wawe mugakina. Reka nzane undi. Abagore barahari, urukumva? Ntabwo abagore babuze, urumva? Nagenda aguma iwabo nawe, ahubwo mvira hano. Mubaho yagukecuru. Niba nawe uri nkawe rero, ndabizi ibyo abagore mukunda. Tambera ku mboga hashake. Ubu rero umugore aragiye, sinshobora gufata amafaranga ngo ngiye kugaruka. Icyo nzi cyo aragaruka ntamubwiye, nk'uko yijyanye n'ubundi agomba kugaruka hasi hejuru. Reka mama Romba se yagarutse ka izi nkweto ntazimuzi hariya. Byaba rero akaba atambwira nta kintu kigaragara, ariko ndabizi neza ko atari we pe. Yesu wumve kumwumva neza ra. Shatse abagabo babavuze ukuri ko nta n'umunsi ushize agiye atangiye kuzana abandi bagore hanze muteze mama Romba. Halo? Oui, mama bebe. Ese mada, Oui. komeruka wikubita ugenda ngo umugabo ngo yakunaniye, ngo ngaho abagore nkamba nawe wagarutse kubanza nawe ubikunda. Ayiwe data we, ariko mama bebe, siko waba unyibagiye kano kanya ngiye ngaruka kuri iyo mbwa y'umugabo. Dashoboye na mu buriri nta kintu agikora, asigaye aza amajoro. Uzi ubu message nabonye muri telefone ye, umva sinagaruka rwose. None se inkweto mbona aha ngaha ni izandi? Inkweto bwoko ki? Hano hari inkweto z'umugore badundishije, bimeze nka kwa kundi muba mwadundishije ku cyumweru iyo mwirirwanye. Izo nkweto urabizi neza ko atari izanjye se ubwo? Numva ngewe mbonye atari izawe, ariko nari nketse ko ari inshyashya. Nzi ngo wenda wagarutse wagarukanye n'amajyambere mashya. Wanzinyereje nkabanza nkacekinga nkareba neza, nkaza nkavuna umuntu aho ngaho. Mada, ndabizi ko ari sinzi icyo nzi cyo ushatse nimba udahari waza ugakosora ishyo. Banza unyoherereze izo nkweto mbanze ndebe nimba atari izanjye. Ahubwo tebuka burakuza, uraho urasamye, ngwino urebe umugabo wawe umenye n'izo nshinzi ziba zakwinjira. Rwose reka nze ngukosorere umugabo n'ishinzi y'umugore, indaya gusa nawe nari ngerekana byihorere. Ase ubwo wowe wari ukiriye? Shatse ntabwo uri imvura. Izi nkweto ubu ni izawe? Izi nkweto ni izawe rwose. Nagiraga ngo mbikwiyerekere, umva urusaku rurimo imbere. Reka nigendere, nagiraga ngo nkwereke ko uri mu mandazi do. Umva genda genda, ndakumviza kuba bikurikiraho. Paparomba paparomba, kingura kingura ugere kuri iyo ndaya. Iyo ndaya iri. Ese muyishe hera? Muyishe? Baro iyo shinzi iri hehe? Ariko se koko mama Ro, ibyo umbwira koko ni ibiki? Hanyuma izi nkweto ni izande? Ko nzi neza izo nkweto, nta mushiki wawe ufite inkweto zisa gutya. Izi ngizi ndi kukubaza, ndimo ndakubaza izi nkweto ni Ariko se izande. Urambaza ngo izi nkweto ni izande koko? Izi nkweto ubundi uwo mukobwa ushinja, inzu yacu ntifite umuryango umwe? Mbaye nkiva ahangaha, reka amaradiyo ngo mwadundishije, sinakubwira niyo ndaya uyishyizeho ndi Ariko kukubaza. Wayireba, ariko ubundi mama Romba, ica uretse. Nicara se, nicara ibiki? Nanjye unyubahe nkuko nanjye nkubashye, sibyo? Icara hano tuganire. Ariko se kuko mama Romba, njyewe ndakubaha, urukumva? Hari ikintu ntagukorera? Hari akazi ugira? Urabizi, mva ku kazi. Kuba nagira akazi yose, kujya utaha amajoro yawe buri munsi. Oya, ntega amatwi ubanze wumve. Njye ndakubaha, nkugurira imyenda. Ujya ubura icyo kurya muri uru rugo? Hari igikoresho na kimwe ujya ugura cyo muri uru rugo? N'iyo ubimenye sinjya ubigura. Ariko nava ku kazi ugatangira ukanshinja abagore batabarika, ugahera ku wa mbere uri muri telefone. Aba bantu baba muri telefone bose, aba turakorana, urukumva? Niyo bampamagaye baba bambwira gahunda z'akazi cyangwa bambaza amakuru yo mu rugo, nk'uko nawe wabaza mugenzi wawe mukorana. Ariko sinzi impamvu ubu uza ushinja abagore buri gihe. Kuko mama, uragira ngo nzakora iki? Kuko nzakora iki kugira ngo basi wumve ko ngukunda koko kandi ntashobora kuguca inyuma? Mbwiza ukuri. Basi mbabarira chéri, ntabwo nzongera. Ariko rubanda bagira umunwa pe. Ko chéri, twari baratwitse neza we. Cyane rwose chéri, gusa nyine nta kundi. Ariko rero yo ntazizana n'ubundi ntabwo hari kugaruka.